mwene muntu ukomoka kuri muntu iteka ryose ahora yibaza byinshi ku bimuba iruhande, ku byo yumva, ku byo areba. Iyo atagize ibisobanuro bimutera akantu kameze nko guhangayika cyangwa se akajagari mu rwego rw'imitekerereze ye. Akantu umuntu atumva kamubera impungenge. Niyo mpamvu rero uno munsi tuzinduwe no kuganira ku kintu gikunda kugira uruhare mu mitekerereze ya muntu, mu mibereho ya muntu, mu myitwarire ya muntu mu bihe runaka. Icyo kintu benshi bakunda kukibaza. Ugiye kureba mu gihugu cy'Ububiligi aho cyari kirimo kubera, bisanzwe bizwi ko gikunda kuba mu matariki runaka. Aho hantu rero umuntu akaba azi ko aza kuhabona ibintu biza kumufasha ku kanyamuneza, ku marangamutima ndetse no kumererwa neza. Reka twinjire muri iki kintu gicuruza umunyenga, gitanga serivisi zo gutwara abantu zinyuze mu nda y'isi, bayita metro. Gikoze mu ishusho ry'ibikururanda kugira ngo kibashe kwihuta ndetse no gutwara abantu benshi. Twakandagiye turimo kugenda tugana aho bita kuri Ponte de France. Dukomeje tugana kuri Santa Catarina muri Sainte Catherine i Bruxelles mu Bubiligi. Reka dusohoke tuzamuka ziri esikariye z'ibyuma, twituye kuri kiliziya ariho uruhande rumwe hatangirira icyo gikorwa tugiye gusura. Igikorwa gikomeye gikunda kuba mu bihe by'ubutita by'imbeho idasanzwe. Murabibona, ibi babyita isoko rya Noheli. Benshi bakunda kubyibaza bati se iryo soko rya Noheli bacuruzamo udushusho twa Noheli? Oya, bacuruzamo ibintu byose, kaboga, ibintu bishyushya, ni ibintu binyuranye bitandukanye. Haba hari ibishimisha abana bakinira, abantu bakuru bakajya mu kintu kibazengurutse aricyo mubona hakurya hariya mu yindi mpera iteganye n'iyi kiliziya, bisa nkaho bihera. Murabona utubari, murabona aho abantu bafungurira, aho baba batetse akaboga ka benzi, akaboga ka bineza, akaboga k'inka. Murabona bakora amaherena, murabona abubatse utu tuzu twubatse neza, tubaje neza, dusa neza, turimo imiriro, tubamo amatuwarete, tubamo n'amakwizine yo ku rwego rwo hejuru akoresha imiriro y'igitangaza. Ni ibintu by'ibitangaza. Abanyabugeni, abahanzi, abatetsi, abacuruza ibinyobwa, ababikora, aborozi, bose icyo gihe baribuka. Aha rero ribera gusa muri Sainte Catherine, ribera mu mijyi yose y'Ububiligi, ribera mu mijyi yose y'Uburayi, ribera ahantu mu mijyi yose y'Amerika. Reka duse nk'abagana ahandi iri soko rya Noheli riteguye. Tugiye muri cya gikururanda gicuruza umunyenga. Ubiza haba icyo bita ingoro y'ubucamanza
ni nziza cyane, yubatse mu buryo bwa kera, irubatse pe, ni umutamenwa. Ifite n'ingofero rwose ya zahabu, murayibona hariya hejuru. Reka twinjire ahangaha imbere ya Palais de Justice, murebe uko rya soko rya Noheli riba riteguye, yasi y'ibyishimo by'abana, y'umunezero w'abana, yasi y'umunezero no kuvuka bushya bw'abantu n'amarangamutima yabo ajyanye n'ibyiza n'umunezero. Ngaha rero akari ko ni gatoya ugereranyije na hahandi. Hari ahantu abana binjira muri kano kantu bakabazengurutsa nka cya giti cy'ikirugu bita sapin de Noël. Aha murahabona utubare baba bakoze, umuntu amara kugura akana kaza kicarira. Hariya bahukiriza akaboga. Hirya rero hari ahantu abantu baza kota no kugura ibintu bibotesha kandi bidashobora gutwika amazu. Hariya hari udutoilette. Mwari mwabonye ahashyushye, hameze neza, rwa rubura rutaragwa. None ubu ngubu rwa rubura rwaguye, dore uko rwagiye rugwa gahoro gahoro, rugeraho ruhinduka icyo bita matora ya neige. Murabona rero amabara yaho, aya mabara atukura n'utuntu tw'umweru na twa tunyamaswa dukunda kuba ahantu hakonja cyane mu bihugu bikonja, muratubona twose baba baragerageje kudukora. Byose murabona ko bisa na wa mugabo ukunda guha abana impano witwa Papa wa Noheli, Père Noël. Wa mwenda yambara w'umutuku uzengurutswe n'akantu k'umweru, mushyushya kuko aba yicaye hanze yazaniye abana impano anabakira. Reba hahandi twabonye utarira kuko amatara bacanye, abantu baba babyina, reka sinababwira. Ntabwo rero ari ubusa kubera ko ibihe by'ubukonje butasanzwe yinjira kuva mu mpera z'ukwezi kwa 10, umunsi ukaba mugufi cyane, ijoro rikaba rirerire. Ubwo rero abahanga mu gutekereza mu binyejana byashize batekereje ko abantu bajya basohoka bakajya muri rya soko rya Noheli cyane ndi twabonye, ariko ntibahise babigeraho kuko babanje kunyura mu nzira ndende yo kubisesengura no kubyiga mu gihe kirekire, ndetse nibwo bagerageje kwegera abahanga mu buganga, abahanga mu igamitekerereze n'imyitwarire, kugira ngo babafashe reba igishobora gukorwa kugira ngo wa muntu umaze igihe kirekire muri ya nzu,
wa muntu ubuzima bwatumye ava mu kazi cyangwa se ava mu masomo akaza akaguma mu nzu, cyane cyane ko muri ibyo bihe nyine abashakashatsi bahereye ku byo babonaga ndetse nabo ubwabo bibonagaho, bagiye bagaragaza ko muri ibyo bihe ubwonko bugeraho bugakora ibyiyumviro abenshi bakunda kwita amarangamutima, bigana mu byiyumviro bitari byiza ndetse bigana kenshi na kenshi ahabi. Ibi si ku bantu bakuru gusa ndetse no ku bana, kuko n'umwana uba ufite ya maraso yihuta ndetse ufite na za mbaraga z'umubiri w'umuntu urimo gukura, murumva ko biba bitoroshye. Muri izo gahunda zose bazikomeje bisungana na ba baganga ndetse na za mpuguke zindi zose zo mu buzima zishinzwe gutekereza, ari nabwo baje no kugeraho bahura n'abakora ubushakashatsi ndetse n'abakora ubumenyi mu byerekeranye n'iyigamitekerereze n'imyitwarire ya muntu. Ari nabwo abashakashatsi batandukanye bari batangiye kugenda biga ku byo twakwita imvuzo cyangwa se za hormone zigizwe n'ubutabire bugenda bukavuza imwe bisomborutsa ibigize umubiri w'umuntu. Baza gusanga zimwe mu zigira uruhare cyangwa se ingaruka mu bihe by'ubukonje ari izi zikurikira. Bahereye ku zigira uruhare mu gitotsi cyacu gihoraho, cyane cyane muri cya gihe cy'izuba imirasire yaryo yagiye zikavuza cya gitotsi bitewe n'uko bisohoka bikozwe n'ubwonko bwa muntu, akabona gusinzira twa tugirangingo tugize ubwonko ndetse n'icyicaro cy'imitekerereze cyose, two tugirangingo tukabona kongera kuruhuka, tukongera kuzakora ejo, cyane cyane ko ariko duturukamo ibitekerezo byose. Ariko icyagaragaye nuko nyine kubera rya joro riba ryabaye rirerire, za mvuzo z'ibitotsi zigeraho zikaba nyinshi, zigatera guhekera, gusinzira, kugenza gahoro icyicaro cy'imitekerereze n'imikorere y'ubwonko bisanzwe. Akaba rero n'ikindi gice kigizwe n'imvuzo zikunda kugaragara mu bitera akanyamuneza, mu byiza. Ibi byiyumviro nibyo twavuga ko ari byo bikunda kugabanuka muri iki gihe cy'ubukonje bw'ubutita, nibyo bikunda kuburirwa irengero. Arizo nyine twakwita za dopamine zituma umuntu agirisha amaduka niba kwe. Tukavuga izo bita za serotonine nazo ziri muri urwo rwego. Hakaba rero n'izindi zitwa za endorphine zibaho nyine umuntu ari mu bikorwa bigenda ndetse bigabanya akababaro k'umubiri ndetse n'ibindi byose, umuntu akumva amerewe neza nta cyamukoraho. Ndetse hakabaho rero n'izindi zikunze kubaho zisomborokejwe n'ikorakorana cyangwa izahazanya mu gihe abahuye umwe ari we n'uwe ntawagira icyo abivugaho, izo bazita oxytocin.
Ikindi cyagaragaye rero nuko muri uko kuguma hamwe, gutaha, kujya mu kazi, kujya mu ishuri, ugataha ugahaguma ahantu hamwe hakonje, byatumaga abantu bamwe na bamwe bashakisha akanyamuneza muri bya binyobwa bisembuye by'inturire, bakayigirira urukundo rurengeje uruhagije. Za nturire zo ku rwego rushyushya vuba vuba arizo za shinapusi, za garapa, za wisiki n'ibindi byinshi, noneho ugasanga abantu baguwe neza, ariko bikazabaviramo ingaruka z'uko iyo batarebye neza bivumburamo umuhamagaro wo kuyinywera hihishe kandi bakanywa izinengeje zihagije. Ariko hamaze kuboneka iryo soko batangira kuzinywa, ni nabwo batangira gusohoka bakagenda bakazinywa mu kigero gikwiriye n'ikitaniyandarika, abana bagakina, za ngufu umubiri ukora zikagenda zikazamuka, noneho buri muntu wese akamererwa neza. Si ukunywa gusa, baranafungura, bagafungura neza ibijyanye n'iyo minywere, ibijyanye n'iyo mirire nabyo bakabinywera, abantu bakasabana bakongera bagashimishanya. Kongera kimwe twakwita amashusho, imibano, imikorere n'imibereho y'abandi bari bamaze igihe batabona, ndetse bikongera bikabaremamo icyizere, bikabaremamo urukundo, bikabaremamo ubushake bwo kongera kuba mu bantu, kuko umuntu aba mu bantu. Nyuma rero abashakashatsi ntibahagarariye aho ngaho, barebye ibyo bazajya bakora kugira ngo cya gihe cy'ubukonje bw'indengakamere bituma abantu basohoka. Hatangiye kugeragezwa ibyo gukubita inshuro ibicuruzwa byarengeje igihe, bakabigurisha ku mafaranga make, abantu bakongera bagatembera mu maduka muri cya gihe cy'ukwa mbere, abantu bakongera bakamererwa neza, bakajya bataha banyura muri ya maduka, niyo ataguraga akitegereza akareba akumva amerewe neza, kuko cyane cyane ayo maduka aba ashyuhije, aba ameze neza, asa neza. Iyo kugabanya ibiciro simbizi niba bagabanya ibiciro nako ariko nyine baraza bakareba. Nyuma rero haje kwigwa n'ubundi buryo bwiza, habaho umunsi wagenewe abakundana ari bonyine, witiriwe wa mutagatifu witwaga Valentino. Nawo uwo munsi ugatuma abantu basohoka bajya kunywa, ndetse mbere yaho bajya guhaha, ndetse na nyuma yaho bakomeza kubana neza bikurikije ya ritime, kugera ubwo nyine bigera muri ya matariki y'amezi bya bindi biba byatangiye kuva. Rya soko rero rimaze gutekerezwaho, rimaze no gushyirwa mu bikorwa, abantu bakarivamo bakanezerwa, bya byiyumviro bibi bigasimburwa n'ibyiza, abantu bakongera bakibonamo akanyamuneza, abana bagasusuruka, imiryango igasusuruka. Hagakurikiraho ziriya gahunda zindi zagiye zihimbwa kugira ngo bibafashe kunyura mu bihe bikomeye by'ubutita, byatumye abantu bongera kugira ubuzima no kongera kuryoherwa ubuzima.
bitegurwa rero ubuziraherezo mu myaka yagiye ikurikiraho kugeza ubu ngubu mu magingo aya ngaya. Uko ubukonje buje niko haba hari igishya, niko babahanga bagenda bagira icyo bongeraho, n'abacuruzi n'ingaga z'abacuruzi gutyo gutyo. Ngiryo isoko rya Noheli. Tuzakomeza kugenda tuganira ku byerekeranye n'ibihugura n'ibisobanura ibyo duhura nabyo mu buzima bwa muntu iteka ryose, ndetse n'impamvu zabyo zateganijwe n'abahanga mu mitekerereze.